najyaga nza hano Imana ikambwira ibintu icyo gihe Bosco muramuzi Bosco usengera hano yajyaga yogoshera hariya Imana ikagivugana natwe nambaye ipantu yacitse mu kibuno nikenyeza umupira kugira ngo ubwambure butagaragara nkambara boda boda natureguye muri puberi zitanasa zimbusane ariko nkasenga Imana Imana ikavugana nanjye kavuga ati mwana wanjye nzaguha umugore wize nge narize amashuri abiri n'igice mugore wanjye Imana yari yarambwiye ngo nzahurira nawe ku musozi nagiye kinyamakara igikongoro niho twahuriye Imana yarambwiye ngo dore wa mukobwa kuko yari yaramunyeretse mwiyerekwa ariko mutegereje narazengurutse imisozi naramubuze ariko mu gihe ntatekerezaga ngiye ku musozi ndamubona mubonye Imana yarambwiye ngo dore wa mukobwa murebye mbona niwe Imana yampaye imyenda Imana yampaye inkweto Imana yarangaburiye nawe niba haleluya niba nawe uri guhura n'ibigeragezo ugahura n'intambara kiranuka gusa hari ibintu umva hari ibintu byajyaga biza bikamera nk'aho bigusanga ariko Imana igushingiye iki imbago haleluya Imana bihe imana yarabihinduye ahano mu rukiri mubona ndi ahana habaye igihe kinini cyane twajyaga tujya hariya munsi hariya mukumbaga hari tugasenga imana ariko imana ikavugana natwe haleluya hari abantu banzi ni bamanika ikiganza hari inyuma barahari imana ishimwe ntago ari benshi ariko baranze Yesu nashimwe iyi Imana rero tuvuga ntago ari Imana twumvanye abantu ahubwo ni Imana twabonye rote sike Jezi ni Imana twabonye igikora imirimo iyi Imana rero najyaga nza hano Imana ikambwira ibintu icyo gihe Bosco muramuzi Bosco usengera hano yajyaga yogoshera hariya Imana ikagivugana natwe nambaye ipantu yacitse mu kibuno nikenyeza umupira kugira ngo ubwambure butagaragara nkambara boda boda natureguye muri puberi zitanasa zimbusane ariko nkasenga Imana Imana ikavugana nanjye kavuga ati mwana wanjye nzaguha umugore wize nge narize amashuri abiri n'igice uwa mbere primeri uwa kabiri uwa gatatu sinawurangiza ariko njya manura mu cyongereza cyangwa igifaransa iyo Imana ibishatse ikindi kigeretse kuri ibyo Imana irambwira ngo izama irangije irambwira ngo izama umugore warangije kaminuza ubu uwo mugore niwe turi kumwe mwavuge ngo amen mwavuge ngo amen rata erevo esire umugore wanjye ubu ngubu nta nubwo ntago ari ukubirataho biva muri uyu mwuga wo gusenga nabonye imana ntago ariyo numvanye abantu ahubwo nabonye imana mugore wanjye imana yari yarambwiye ngo nzahurira nawe ku musozi nagiye kinyamakara igikongoro niho twahuriye imana yarambwiye ngo dore wa mukobwa kuko yari yaramunyeretse mwiyerekwa ariko mutegereje narazengurutse imisozi naramubuze ariko mu gihe ntatekerezaga ngiye ku musozi ndamubona mubonye imana yarambwiye ngo dore wa mukobwa murebye mbona niwe ariko mwavuge ngo amen mu bigaragara rero Imana yo mu ijuru imaze kumuza nawe ni ukuvuga ngo nari mfite agatelefoni urabona ziriya telefoni zitwaga Rwanda Tel ni umuntu wari warakankuburiye gahambiye na fimbo gashaje ndangije ubwo na Imana nari yaje Imana se ndabwanira nawe gute biragenda gute ndangije ikintu nakoze ni igiki Imana yampaye ijambo ryo muri Bibiliya irambwira ngo muhagarike yari ari kumwe n'undi mumama ndarije ndabahagarika mbaganiriza ijambo ry'Imana muri uko kubaganiriza ijambo ry'Imana
byarangiye habaye nk'amateraniro barafashwa birangira abanyatse nomero za telefoni nanye bahizanje ibindi twabirangije kuri telefoni sogonderi wayize he kaminuza wayize hehe ubwo nyine ariko mwavuje ngo amen ubwo ntago ndibuze kubaho uhamya bwinshi ariko ikintu nababwira tumaranye imyaka ndikumva ari 7 dufitema abana babiri sitwaye twaburara sitwaye twabwirirwa ariko mwavuje ngo amen reka mbabwire ikintu nasimbutse gato imana yari yarambwiye ndi kandi kimenyeso numara guhura nawe haleluya muzajya mu rukiko nk'uyu munsi nzahita muhakaze ejo ariko mwavuge ngo amen nico kimenyeso twasezeranye mu rukiko ariko wa kane kuwa gatanu bamuhamagara muri basake ibyumba ariko mwavuge ngo amen ubu ni ukuvuga ngo aracyari mu rwego rwo hasi muri wasake ariko ntagahembwa amafaranga make twivuriza no kubwishingizi bwa leta ibyo nabyo nishimwe ariko mwamvuge ngo amen yagize neza utaragiraga nayo kuvuga ngo ya mana yarabirangije si ibyo gusa mwamvuge ngo amen nsimbutse gato ya kuko mfite message nshaka guha abantu nge nagiye guko imana yarambwiye ngo nzaguha na perime mwamvuge ngo amen njya gukora ntize simbabwira ngo ntimuzige mwebwe muzige kuko amahirwe yanjye siyo yanyu siko nshuti z'umusaraba ndagenda njya mu kizami cya rusange hari Nyamirambo ndangije ndagenda bampereza igipapuro kiriho ibibazo n'ibisubizo ijwi rikambwira ca zero hano nasohotse ku kizami ndebye amanota yanjye barasohoye amanota nsanga mfite 16 kuri 20 mbona naratsinze perime nyirizina nayo imana yimpaye mu bitangaza byayo byagenze bite rero haleluya nabonaga 500 nkagenda nkazenguruka mu kibuga kabiri hariya kuri stade amahoro nabona icy'5 nkazenguruka stade ubwo ni sirikirasiyo ndangije imodoka Yesu arayimirisha najya ndyama nkabonda ni muri parikingi retroviseri demarage sirikirasiyo ndangije njya gusengera ahantu hitwa ku gisozi Shiro Imana irambwiye ati mwana wanjye perime yawe urayitahana ariko mwavuge ngo amen ndangije perime naragiye ndakora mwavuge ngo amen ngeze uwa mbere yagiye maratsindwa wa kabiri ajya maratsindwa njyamo ndi uwa gatatu ubwo bayishyiraga ahantu hazamuka kugira ngo izime ndangije ubwo umugabo witwa Yesu azi gutwara imodoka mwavuge ngo amen ndangije kuko yari yaravuganye nanjye ndangije nkandagira mburi yaje ubwo ndangije ferira ndayikandagiye nashyizemo vitesi ya mbere nzamura mburi yaje imodoka imera nk'aho ititira nkubita umuriro imodoka iratsimbura nkubitamo vitesi ya kabiri ya gatatu iya kane mparika hariya mu cyapa mwavuge ngo amen icya mbere Yesu baragitsinze icya kabiri yari parikingi na retroviseri wabikoreraga rimwe mu minota 5 nari nkoze ibizami 2 ariko mwavuge ngo amen parikingi nayikoze nk'iminota 2 n'igice cyangwa 3 Yesu barabirangije perime rero nayo imana yaje kuyima mwavuge ngo amen ndayifite nayo imana ishimwe mu bigaragara rero Yesu ashimwe Yesu ashimwe ubu igihe ngezemo ntago ngeze mu gihe cyo kutambara imana yampaye imyenda imana yampaye inkweto imana yarangaburiye nawe niba haleluya niba nawe uri guhura n'ibigeragezo ugahura n'intambara kiranuka gusa haleluya muri icyo gihe abantu barandebaga bakavuga ati muze ariko mwavuze ngo amen urumva nambaraga imyenda bankuburiye none nanjye ndagenda nkigurira iyanjye mwavuge ngo amen hari n'ibindi hari n'ubundi bumenyi imana yampaye imana yarambwiye ngo uziga ukuze imana iza kumpa ubumenyi ubu nanjye njya mpagarara mu rwego rwa enjenyeri nkagenda nkubakisha ibintu imana yanyigishije nkagenda nkubakisha nkabona amafaranga menshi totita erevosiyere mora imana iza ubwenge bantu bima imana iza ubwenge mu myenda wenda bankuburiraga iyi foto hari umuntu wayifotoye arayibika urabona ko nayo inambaye wagira ngo hajyamo abantu bangahe tote tita imana ni data toreza me eriere kide mwamvuge ngo amen ubwo rero ubuhamya ni burebure
Yesu nashimwe. Umwana wanjye wa mbere mu byaro ubwo nyine inkwano zavuye he kutagiraga amafaranga urumva nibirebire ariko umwana wa mbere Imana yarambwiye ati guhera ku mwana wawe wa mbere haleluya kugeza ku wanyuma nzajya mbambika haleluya ndi papa wawe ndi mama wawe ubwo impamvu byagenze gutyo narakijijwe ababyeyi baranyirukana nkajya ndara njyewe najyaga hariya 12 hariya muntu za muri iriya rugende y'amazi nkagenda nkasengeramo Imana ikavugana na ni sabune mfite nkiyanika ku manywa kuzuba kugira ngo nume murahariko ariko Yesu ni umukozi w'iki w'umuha Imana rero yakoze imirimo n'ibitangaza ibyumva iri mu ijuru ko ngize gute nyishimye iyakoze biriya rero ikabinkorera nawe izabikora ikindi wena nababwira nsoza kuko nzababwira hari igihe nzagaruka nkabibabwira Imana yajyaga imbwira ngo izanyicazanye n'ibikomangoma njyewe ubwanjye ntago hariya ku kibuga cy'indege i Kanombe ushobora no kuhafotora bakagufunga niho nifotoreje nakoze ubukwe mwamvuge ngo amen muri jaride yaho umukwe mukuru twasabye ni baroreke iyo fasi uriya munyamakuru ni na pasiteri muri ADPR Imana rero mfite na video y'ubukwe haleluya na telekomande sinarinzi uburyo umuntu ayikoresha ariko mfite furati wanjye ndareba ariko mana yanjye we dore uyu nguyu twarasenganaga uyu nahaguruka uyu ntago mbeshye twajyaga dusengana tukajya mu butayu tugasenga twigize tujya urabona hariya ku bitaro bya hariya i Kanombe hariya ku gisirikare twaragendaga tugahera mu gitondo tubwiriza ukabwiriza ukarangiza kugeza nimugoroba saa 11 ugataha ariko Imana haleluya Imana rero yarampembye irangije kumpemba ubu ni njye nyiri imideni ideni nyirimo ni iki niyo kuyikorera tuzayikorera twongere tuyikorere tuzayikorera ku manywa y'ihangu ari nijoro no mu mahanga tuzayikorera umuntu ufite bibiliya hafi nadusomere ijambo ry'Imana Yesu ashimwe igitabo cy'imigani imigani ibiri arasoma umurongo wa 28 ageze ku murongo wa 29 ubundi ndababwira ahandi dusoma nihagira umuntu udusomera wahageze nzi gusoma Imana yarabinyigishije nta kibazo cyangwa reka nsome ndikumva imigani ibice 22 umurongo wa 28 na 29 haravuga ngo ntugashingure imbago za kera izo basogokuruza bashinze hari umuntu umunyamwete mu byo akora ubonye bene uwo azaba imbere ku mwami ntazakorera abagufi Imana ishimwe haleluya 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 reba mugenzi wawe umukore mu kiganza umubwire ati Imana igushingira imbago Imana igushingira imbago Imana yambwire ngo mbabwire ngo ije kugushingira imbago ntabwo muri mu byumva Imana yambwire ngo ijambo rya mbere mbabwira Imana yambwire ngo ije kugushingira iki imbago haleluya iyi mbago n'agakiza ariko mwavuga ngo Imana ije kugushingira imbago y'agakiza mbese ubundi imbago
mwari imbago buriya wayigeranye n'iki ngo ubitubwireho gato cyangwa uyu mu papa watubwire imbago haguruka tubwire ku mbago gato ntagari imbago bicumba ni imbago eh haleluya bivuga ngo imana ariko mwamvuye amen umva abisobanuye neza imana imuhumugisha imbago tota eliyeresi hari ibintu umva hari ibintu byajyaga biza bikamera nk'aho bigusanga ariko imana igushingiye iki imbago imana igushingiye imbago imana igushingiye imbago hari ibintu byari bigufiteho ububasha ariko kubera ko imana ishinze imbago imana igushingiye imbago iyi mbago rero ntabwo ari imbago y'abasogokuruza bawe ahubwo ni imbago y'imana ariko mwamujye ngo amen imana ishingiye iki yemwe imana ishingiye iki yemwe imbago kubera ko dufite agahe gato ndashaka abantu babiri hano muri iki gihande abantu babiri nibaze hano imbere abantu babiri gutya muhagarare hariya n'abandi babiri hano mugire vuba kuko igihe ni gito bagezeyo nabo babiri n'abandi batatu hano ubwo hariya haravamo mbese batatu yesu nashimwe nimuhagarare mugire gutya muhagarare gutya ku murongo nihagire umuntu uturamburira bibiliya asome rambura bibiliya usome mwari cyangwa yesu nashimwe tugiye gusoma urwandiko rwa kabiri urwandiko rwanditswe na petero urwandiko rwa kabiri rwa petero turasoma igice cyaho n'icya mbere turahera ku murongo waho wa gatanu tugeze ku murongo waho wa karindwi ariko mwamujye ngo amen yahageze umuntu usoma urwandiko rwa kabiri rwa petero igice cya mbere umurongo ni uwa gatanu ugeze ku murongo wa karindwi mwamujye ngo amen iri jambo rifite intego ivuga ngo inkingi ariko mwavuga ngo amen inkingi zirindwi uwiteka imana ashinze muri mwe inkingi zingahe zirindwi imana ije kubashingira inkingi zirindwi izo nkingi nizo tugiye gusoma rero tugiye guhera hano ubwo urumva inkingi yawe ndibuze kugusubirishamo ngaho soma oya soma umurongo wa gatanu urwandiko rwa kabiri rwa petero igice cya mbere umurongo wa gatanu yego buretse gatoya haleluya uyu nguyu ni ukugira gute ubwo ngubwo ufite inkingi y'iki yo kwizera urasabwa ko ugira inkingi yo kugira gute yo kwizera komeza ubwo ngubwo wawe urasabwa ko ugomba kugira ingeso nziza ubwo ni inkingi y'ingeso nziza ubwo biragusaba kugira gute kumenya imana ikakubwira ibintu ariko ukagira gute ukabimenya ubwo wowe biragusaba kugira gute kwirinda ubwo ufite iki inkingi y'iki yo kwirinda ubwo mubifata mu mutwe kwirinda mugira gute mukongera kwiha ubwo wowe ufite imana y'iki yo kwihangana jya wihangana mama jya wihangana nuhura n'ibigeragezo jya wihangana ubwo iyo ukintu usabwawe ngo ni inkingi yo kubaha imana
komeza uba imana iraje kurengera ngo wewe ikintu usabwa ngo nurukundo ugakunda nababandi bene data bawe bose ukabakunda waya nakiraho ngaho ubwo byarangiye nubundi nurukundo muraho muraho ubu rero ngiye kubasubirishamo mwumve wowe ni inkingi ihe haleluya uyo nguyu afite inkingi yitwa kwizera imana yarebye muri iteraniro ibona hari abantu imana yagiye ibwira ikababwira ibintu byinshi ariko ntibabyizere none rero iri kuvuga ngo mwene da gira kugira gute kwizera gira kugira gute kwizera wowe ingeso nziza haleluya ubwo imana irashaka kugira iki ingeso nziza ukera imbuto muri karitsiye abo muturanye ukagira ingeso nziza kuko hari ibintu byagiye bituma amasezerano yawe adasohora ariko iyo nkingi izo nkingi muzifate wowe inkingi yo kumenya iyo mbimenya yari nziza cyane ikibabaje nuko ibyanyuma none rero kumenya umuntu witwa iyo mbimenya yarabwiwe atariko ubundi ko bari kuvuga ngo Yesu araje ubu ngubu koko araje ariko arangira avuga ngo iyo mbimenya nari kwirinda iyo mbimenya nari gukiranuka nkuko umukozi w'Imana yatubwiye iyo mbimenya nabahishemo ariko yewe niyo mbimenya we garukiraho ngaho ushaka imirimo yo gukiranuka kuko Uwiteka araje yewe imana irakubwiye ngo gira inkingi yo kwirinda sibyo rata wirinde wirinde iyo nkingi uyigendane imana izabana nawe haleluya irinde ariko ntiyihangane wihanganire ibikugerageza wihanganire amagambo wihanganire wihangane kuko Uwiteka imana aje kukugirira neza haleluya mu byukora byose gira inkingi yo kugira gute yo kubaha imana imana uyubahe uyubahishe mu bantu aho ugenda uyubahishe abantu bose bakubonemo imana gukunda bene data ibyo byose birangijwe no gukunda bene data mugira urukundo bene data sibyo bene data mugira iki urukundo nimwusubire mu ntebe zanyu imana ibaha Imana ishimwe tuganire ku nkingi zingahe icyambere imana yadushingiye iki yadushingiye imbago sibyo sibyo Uwiteka abaha umugisha ubu rero Yesu ashimwe ngeze mu makuru ntago ndi butinde nta makuru ntago ari amakuru yo kuri TV1 sa makuru yanda ahubwo na makuru akomoka kuri Yesu umvugira ngo amena na makuru yo kuri TV Yesu aya makuru rero kuri TV Yesu atandukanye na makuru ya TV1 reka mbabwire njya nkunda kubwira abantu iminara iratandukanye hari umunara wa MTN hari Tigo hari Airtel ariko umunara wa MTN ufite rezo kurusha ibindi impamvu mbibabwira ni iyihe kugira ngo muzakore n'ubushakashatsi muzakore icyo bita research uzajye mu mwobo mu buvumo MTN izavaho Tigo izavaho na MTN izavaho ariko MTS izaba yuzuye haleluya uzasenga nurangize wumve imana haleluya pastor niyatubwiye ngo tugomba kumva imana haleluya mu bigaragara uzumva imana wumva imana iri kuvugana nawe mwavuge ngo amen hari igihe hari ahantu ugera we andi mareza agahagarara rezo y'imana ikagira gute igakora mumvugire ngo amen umumama wari uri hano wari ufite umwana yagiye heye yasohotse umuntu umuzi
azamubwire kuko witeka.